weruka kurira ryari ni kwa kangahe uyu munsi uyu munsi uyu munsi turi ku kabiri ngo noneho ukoze ibisengesho biba ari nk'ibihe bisubira inyuma wasenga impano ukayisaba batatu cyangwa wavuga ati basi bagire babiri ubundi nimba hari ikintu ubonye nta muntu ubaho umenyera kuba imfubyi nubwo yaba ari umumama ukuze hari ikintu ufite wibuka umunsi mama wawe yitaba imana cyangwa ube umenya ko yitabye imana wowe nta woherwa ku irira ryayo ubundi abana batatu bakwigisha ikintu gishyashya buri munsi ejo zuzuza imyaka irindwi imyaka irindwi kandi ujye ubona abakobwa b'imyaka makumyabiri n'ibiri bari kumwe n'abagabo b'imyaka mirongo ine n'umunani mirongo itanu ubwo nk'umuntu wumva uzabone kumwe n'umwana wawe mu myaka makumyabiri n'ebyiri zawe ubungubu bafite imyaka ingahe ubwo bafite imyaka ingahe muri geti

The choice Live. the choice live twizere ko mumeze fresh cyane rero mbaye kaze muri iki kiganiro na kiganiro ngiye kuganira na nel kamikazi umukobwa nzi ko mukunda muri benshi akaba azwi ketchup. kabyiniroka kechap ahokurakitonda dis. <laughs> nore uzi ko azavuyeho hahahaha uriya ni ibindi bindi urikumva ubu numvaga nk'amapeti baragusajije urumva usigaye umeze ukuntu eee usigaye umuntu avuga ugahita umugororwa uti ''pita nakwiyamye'' uvugira hejuru cyane wapi umutuzo uhagaze urahanunguye kabisa abana banjye baritonda kandi nagize imana mba byaranye muto eee urenze kuba maze kugera nko mu myaka nka mirongo itatu hatagira iyo mvuga ba nyiriayo bakavuga nawe mirongo itatu aya hejuru ngaho gato yewe nari kuba ameze nabi uri kuzabona nari kuza nambaye nkikira nk'ikariso mu mutwe yewe ariko n'umwana gushyushya ugacurika ibintu kariso mu mutwe kandi ntakuntu nyine utekereza ibintu byinshi ngo tangira kuvangavanga ibintu ndabona disi ariko nta nta kintu wahindutseho kiri rimakabo gihita kigaragara byoroshye urabona hari icyo ari ikintu ubona yahindutseho gihita kigaragara nta kintu uriko wowe se ni iki uko ibintu warabyibushye wenda ubu byaragabanyutse kubera gukora siporo byaragabanyutse ariko na maze kubyara ntaratangire siporo eee nari merewe nabi nari munini cyane harya ubashize igihe kingana iki wibarutse harya na zo bazita impanga za ba ngaheza za batatu doooore ariko amabanga y'abanyamakuru aba agoranye hari umugore nigeze kubaza nawe ni umusitari ndamubaza wayandara abimubajije sinzi ukuntu yazanye icyo kiganiro ahangaha tuvu ntabwo nakora siporo ntizikubera ikihe ati nabyaye bambaze mani kandi yarahishakwe kubere yabyaye bazi eeee urikumva ariko noneho nanabara n'igihe amaze ubwo uvuze icyawe mitawewe ntabwo bigeze bakubaga mbarambaza none se wowe kuzikora ngenda zikora kandi twabyara igihe kimwe kandi none ndaza kumukubwira nyuma ariko twabyaye mu bihe bikurikirana yarabanje nkurikiraho nabyaye mbazwe muganga wanjye mbere yuko nangira siporo naramubajije arambweho nta kibazo na siporo yego we yarabyitwaje cyane uri kuvuga afite umugabo uzwi yego arazwi hari n'ukuntu bimeze uraza kumbwira twumve ariko abantu benshi babyaye babazwe barabitinya barabitinya akabesa uraza ukora rwose ukumva nta kibazo ndazikora kandi zose zishoboka ukora nk'igihe kingana iki muri jimu isaha isaha nk'isaha kabesa hari igihe ngenda ariko nanone wenda afite nk'ibitotsi byinshi nkakora iminota mirongo ine akundi si ndenzi sawe ntabwo ujya urenze isawe abapetisi bameze gute bameze neza bari gukura barimo barakura wabisaye amazina yewe uri gusaba kwandika eeeehe kanandikisha amazina uvutse ari uwa mbere muri ziriya manga yitwa inyindi haruwa inyindi haruwa hawavutse mm. mm -hmm. ari uwa kabiri muri bo mm. yitwaizuz m iyuzuzo mikaki mm. mm -hmm. ko twe kwekot turi abasirahamu niko tuvugamk e, e. mm. mm -hmm. noneho wavutse ari uwa gatatu ari nawe wa nyuma yitwa mm. cyomoro ha cyangwa twarehacyomo mm. inde urasenera na buriyani yego kandi murarebana nabi ntabwo bitwa icyomoro ushobora kuvuga atari cyangwa atwari ha cyangwa atwari ha atari ha atari ha cyangwa atwari mu gihe wumva uvuga atari ha ntuzegongora ariko cyuzuzo ndabona ari iri hungu yego haruwa ndabona ari iri kobwa yego cyo umurongo naryo ndabona ari hungu yego pompeyeshesha uzi kubyara rimba ukabyara ibitsina byombi noneho abahungu babiri n'umukobwa umwe kandi nari usanzwe ufite imfura y'umukobwa wari usanzwe ufite imfura y'umukobwa urasigira babiri babiri yaaara imana wasenze niya ehe keca n'iya yindi bitewe ubwoba kabisi hari imana ireba ikavuga utundi wereka ngo guhere icyarimwe kuko iba ubanza wari umaze igihe uri gusara ibihagije kabisa ebubari ubufasha umwana rero umwita izina ry'imfura ya perezida yego ni ho yavuye se cyangwa ntoya ni uko icyomoro niyo utajya muri byinshi ngo ujye kurisobanura ubu byumva ko ari izina ryiza ritaririrerire kandi ry'ikinyarwanda bimwe mu bintu rero nkunda harimo no gukunda amazina magufiya kandi y'ikinyarwanda njyewe mfite izina rirerire ry'ikinyarwanda numvaga nibishoboka umugabo wangira abinyemere abana bacu bazagira amazina magufi y'ikinyarwanda rigeze kuba ari ryiza mu busobanuro bwaryo noneho rigeze no kuba ari ryiza no mu buryo bwanjye nyine nkundamo yego nshyashya hatumye urihitamo ngo ujya kuri mwita ntago watekereje uriya muhungu rajyana twane n'abantu benshi ntibutse ko buriyani ari afande iya ni ariko icyomoroci abantu benshi baramukunda noneho abantu bakunda iryo zina kuntu bangana nanjye abo tuziranye ni benshi ubwo se tarihan nta n'ibintu yakomoraga ntabwo byabura abari abana nabyaye bafite ibintu byinshi kuri ngewe cyomoro uwo ngo nyine atariho anasa na momo wanjye afite ishusho ya momo wanjye afite ishusho ya musaza wanjye rero ku iyo momo wanjye yapfuye kera ibaze kubyara umwana ufitemo ishusho yiwe nyine hari igihe imana iguhereza ntabwo njya kubita anakivuka ako kanya ntarebe ibonaga ko basa ariko nari narabiteguye ko umuhungu uzaza ari we mukuru agomba ari we twe twarabiteguye ngendanwa tuwaze ko ariwe uzitwa mikaya kandi niwe wagombaga kujyana na cyuzuzu noneho icyomoro yagombaga kuba ari umuhungu uzavuka ari mutoya noneho ahita avuka asana mu mwanya biba bihuye gutyo rero icyomoro afite ibintu byinshi nyine nk'izina rye umva ko yakomoraga n'ibikomere byo kubura mama wawe ko yavutse basa ni byinshi ni byinshi kabisa uyu murebye uhita ubona isura ya mama wawe mama wawe wamubuze ari mukuru uri mukuru wowe wari ufite imyaka irindwi wari ufite imyaka irindwi eeeh wari mutoya mwana w'imyaka irindwi aba azi ubwenge mwana w'imyaka irindwi aba azi ubwenge kabisa wari mutoya hehe na rimwe ukeneye kurirwa sha uzi ko imyaka irindwi irindwa aba ari nk'umuntu aba agitangira pirimerisi ubundi kera nibwo umwana yabaga atangiye si byo ariko ubu ngubu aba ageze mu wa gatatu ubu ngubu aba ageze mu wa gatatu eeee kera ariko ntarebe inarakuze kandi urabyibuka nk'ibyabaye ejo ehh ko yarapfuye iyi nyine yitaba imana uwo munsi ubundi niba hari ikintu urabonye nta muntu ubaho umenyera kuba imfubyi nubwo yaba ari umumama ukuze hari ibiganiro agira ukumva azanye nka mama w’umubyara kandi ukumva nyine harimo nk'ibintu bimuteye agahinda njyewe ubundi kera ntago numvaga ko abantu bakuru buriya bagira ababyeyi twahura mbona ufite nk'imyaka mirongo itatu n'itanu wavaho ko ufite ababyeyi bawe nyine umubabiriya ntangaje kubera iki ikigenda amubuze undi mutoya nyine nkura numva ko abantu benshi iyo ari bakuru ntabwo baba bafite ba mama wabo ariko nta muntu n'umwe ubaho ujya umenyera kuba imfubyi nta iteka iyo utekereje umubyeyi wawe noneho cyane cyane w'umugore ko yapfuye uba wumva byarabaye nk'ejo ntihatari papa wawe si we ariko abakobwa bavuga ko kenshi bakunze kuba bari mo konekitedi kuri ba papa wabo kuruta kuri ba mama bawe yego akenshi niko bigenda nawe niko byari bimeze undi mwana niko byari bimeze uri umwana ariko uko umuntu akura bigenda bigabanyuka kubera ugira inshingano bikaba ubwo nyine hari ibintu bigabanyutse usibye no ku babyeyi no ku nshuti zisanzwe cyangwa mu miryango hari ukuntu ibintu bimwe na bimwe bigenda bigabanyuka kubera inshingano uba wagize birumvikana nk'iyo usubije amaso inyuma urumva ko wari ukiri mutoya ukagerageza nko kurodinga memoreze ufite kuri mama wawe ni nk'iki wibuka kikuza hafi cyane sha ikintu kiza hafi hafi cyane ni ukuntu yanyitagaho yari n'umumama ugira amahani ni umwana wajya kuzana imikino mu rugo cyane nibuka ko yari umumama ugira amahani ikindi wakundaga kwita ku bana be cyane bishoboka yari umumama w'umukozi nkunda siporo nk'i ko kubikunda hari arimo mpamwange mbikuraho kubera ko nawe yakoraga siporo cyane kandi akenshi iyo yagendaga yarangiranaga munsi yakuraga izi yarirukankaga ariko nk'ubwo hakaba harimo nk'umuntu ufite imbaraga zihagije njyewe akagenda ametse akaza kuza kunsanga nsanga nk'aho hantu hari n'ibiboro bya kubisima mu biryo gusa hasi ndahabona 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 yari muremure ari na munini rero hari ukuntu yagihaga agifata nyine akagisimbuka byose byaba byibagirwa ikindi hari n'igihe bajyaga ahantu sinzi ngo nimba ari kuri sitade ariko kumva hari ahantu abibonye ari abamama benshi bagakina umupira ariko nyine bimeze nko kwirukanka ntabwo bayabaga ari ibyanye ibintu biri seri mbere ko yari afite imbaragara ubwo mwari abana bangahe yari yarabyaye abana batatu batatu wowe uri uwa kangahe ngende wa nyuma uri ibucura ako shama ni njyewe wa nyuma rikujye witetere rikujye witetere ariko mpamvu na nta n'imikino ntabwo witwara nka bucuru n'abandi bantu bajya babikubwira ni benshi babibwira nta nguzi n'uguteta nsi keretse wenda umuntu akubonye wicicikiye gutya gusa wenda ushaka kwibeshya ko ndi guteta cyangwa ko ndi umutese ariko wapi ya rumhasura wasanga ubikura kuri mukecuru nabyo iyo byashoboka tuva kuri mama wawe niba ntari ntari kuguserereza ntari kukubangamira ntari kukwinjirira hari ikintu ufite wibuka umunsi mama wawe yitabye imana cyangwa ubimenya ko yitabye imana kubera ko hari abana buriya ababyeyi bakiri bato bamwe na bamwe ugasanga bagiye muri pozishoni yo kutabyumva niba bazi n'ibyo aribyo noneho uko bagenda bakura bambara igihe twibaze bari kumuha amazi yagiye yagiye sinzi niba nk'uwo munsi wenda wibuka cyangwa hari ibintu wibuka ukavuga uti ngewe byagenze gutya bansanga haba rabimbwira mbigenza gutya cyangwa numva wenda bimeze nka gute niba wari uzi n'igicurupfu rusobanuye icyo gihe urumva na kuri mirongo ine kwa mukuru wa wanjye kuko twari duturanye noneho umukuru wa mumpange nawe yari ari mu kazi papa niwe wari uri kuri mama wanjye aramuhamagara aramubwira ko mama wacu bamwitaga mama aratifa aramubwira mama aratifa arapfuwe mukuru wa mumpange mu busanzwe ni umumama w'umunyamahanga uvugira hejuru barabimubwiye aririra ku muhanda yambuka aza ari kurira ariko kuvuza indura ava ngo mama aratifa arapfuye avuze mama aratifa njye nari nanasobanukiwe mama wange ari mu bitaro iyo se numva ariwe nanjye ndarira bisa naho nari inzu urupfu icyo aricyo kubera ikigo kujya kwa muganga cyane nkumva ngo umuntu yapfuye nkamenya ko iyo umuntu apfuye aragenda nyine ntagaruka nararize cyane ariko umutantine wari uhari aho kwatante wanjye yarambwiye ngo ngo ntago ari mama wawe ngo n'uwundi mama aratifu wapfuye ndaceceka bigera kuko mama wanjye yapfuye hakiri kare baza kumuzana ku basiramu ntabwo twebwe umuntu wapfuye arara muri morge uwo mutante wanjye arambwira ngo ngwino tujye gusasa mama wawe yapfuye ariko kubera umuntu tuba turi kumwe hanze ngihe yambwiye ko atari mama wanjye naragiye njya gusasa ntarimo kurira haciye akanya rero papa wanjye aje n'umurambo wahageze nibwo nasobanukiwe neza noneho bya bintu papa wacu aradusobanurira mu mwanya iragiye ntabwo muzongera kumubona turarira nawe ifite na musaza wanjye ko iwacu turutana imyaka itatu turarira nyine bya bindi byo kurira njyeho sinjya nanabyibagirwa ko uwo munsi narasaraye papa wanjye aza kunyohereza ahantu kwa mushikiwe muri rwamara barebe tujya kurara ko barambwira inzu turare muri iyo nzu kandi nayo twirimo umuntu wanjye ndanga barangira ndarayo ariko umunsi ukurikiyeho ku bantu bakuru n'abajije bambwiye ko ntigize nongera kurira narize ku munsi wa mbere gusa nyuma birashira urumva kubera uwo munsi bukeye bahise bamushyingura nyine ntabwo nakomeje kumubona ntabwo nakomeje kumenya ngo ni ibiki nyine arapfa dutangira noneho ubuzima nyine bundi atarimo hari ikintu mu buzima cyari cyaha kubabaza

k'udupupeti kera niba mfite imbuga mu rugo ari nange washoze nguyeze hako umunsi umwe ndabyuka ndayireba mbona nta kimase ndayirukana ntabwo ngo nde n'ubwo ngubwo yabaga mu rugo yaranyegeraga anyegeraga nkayikubita kandi ayengeye aho yizanye ntabwo ngo nde ibisima ikintu warumva ije ikintu gishobora kuba cyarakubabaje kuruta urupfu rwa mama wawe ntakibaho kibaho nta n'ikizigira kibaho kuko nimba hari ikintu kiryana ni ukubura umubyeyi w'umudamu none uka mubururu umwana utazi ngo uyu ni umugome uyu arankunda uyagira gutya babigenza gutya utazi ikintu na kimwe rero nta kintu nteke ndi umuntu mukuru nshobora no kwihisha nkagenda nkaririra ahantu abantu batandebe nkagaruka guseka ushobora kuba nakora ikingiki kugira cyo ikintu kitagaragara cyangwa kitamera ukundi kuntu ariko icyo gihe nta kintu narinzi rero nta sha ntacyo pe imana izana imana izana kikurinda kurira ryari ni kuwa kangahe uyu munsi uyu munsi uyu munsi turi ku kabiri uyu munsi turi ku kabiri uyu munsi turi ku kabiri uyu munsi turi haciyeho nk'iby'umweru bitatu cyangwa ukwezi ureze utari gukina filime urizwa ntikize nayo nishimye uri wishimye oya ya yewe nishimye hari ikintu nyine kivuga mvu urishimye tu atari n'icyaha atari cyane kitaremereye cyangwa utavuga ngo ni ibiki by'aho atari nagezeho ariko hari ikintu ubona ukavuga mani iki kinini ntara kigusabye n'umva ko kitakunda rero icyo kintu cyari cyaciyemo ndarira ariko ni ibanga ntabwo ndi bukivuge ariko icyo gihe mbiherukira buri wari waragisengeye koko yego cyarangoye byishimo bitera amarira wenda woheruka kurira aryayo yewe niba uheruka kurira aryayo ariko kandi wenda ashobora kuba nanjye wenda hari nko kuri aniveriseri yanjye batimishije cyangwa batunguye nk'uko kurira kurira ni byiza kurira wishimye biraryoha kurira wishimye nisaba ngewe ngewe ubwo iyo ngize ngewe nk'ikintu kinkoraho yewe rasi tayime narize mbabaye sinzi niba marire arasohotse inyuma ashobora kuba yaraguyemo nk'imbere nagize ikiniga iganyere numva umutima uracitse birashekeje narinde ahantu idiyemu si muri kompetishoni zo kubyina noneho abatipe ari gurupe imwe yaje hari ukuntu ababyinnyi baza bagasa n'aho bari kubyina ibintu ariko bakinamo n'agateyateri bumva ukuntu bishekeje ibintu byandijije bazana umupeti gutya wambaye nabi bakina ibintu byo kumusiramura kuri siteyi bakora ibintu bakaba bafite ibintu barimo kwerekana bagaragaza ibintu byabaye nk'ibiri fulegitinga kuri memorizi zanjye za kera hari amarira arashotse urumva icyo gihe bunigewe narizi ko ntajyanararira icyo gihe narize mvuga wata pita kumbe yukanikuraye naritunguye ndavuga oke ayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayayay iyo ntange nta guti ibyo bintu ntabwo ntange nabashije gusobanura feno y'ukuntu ariko iyo byari fulegitinze ku buzima abana babakene bacamo nicyo kintu ahanini n'icyamba baje kuko nakuze nifuza nyine kubona umuntu wagize ibintu abura mu bwana bwe abasha kubibona yego kubona umuntu rero w'umwana ubayeho ubuzima bukomeye binkora ahantu ku mutima ntekereza byiza ko ariyo mpamvu yandijije harya umugabo wawe nawe ni umusiramu uzi ko ukunda kuvuga mutabazi ushaka mvuga isiramu mutabazi ni ryo nakunze kuva kera umukunzi wo mu bwana bwawe we abantu benshi hari abantu baba badashaka kumva hari abantu baba badashaka kubyumva mutabazi nda mu mazina yiwe yose ariko mutabazi nda rikunda abantu benshi babivuze ikintu gikomeye cyane ushobora kuba wari uri nko mu gakompetishoni koko oya kandi ngewe ahubwo ubwo wenda kereka niba kukari inyuma yanjye nge simenye bo wowe aboba karimo ahubwo wenda hashobora kuba hari abantu batari bamerewe neza noneho bavuga ati nturiya ati ntakirutwakora mbibariko iyo babonaga aribo bo barumirwaga ubundi reka nkubwire akenshi mu bukwe n'abantu batazwi wendeswe tuba tuzi mu buzima bwacu busanzwe hari igihe bakora ubukukumva baravuze ngo ngw' iyo we nguriya se ngo ni we ushatse ngo uzi ukuntu ngo byari bimeze gutya na gutya agatanya nyine kuvuga ibindi bintu byinshi cyane biri byo byo ku bantu bakoze ubukwe ni ibintu cyangwa bafite gahunda yo gukora ubukwe ibyo bintu ni ibintu bisanzwe ya ntibumvikana ubwo rero ngende ashaka kukubaza noneho abana bagize umwaka n'amezi atatu kubyara abana batatu icyarimwe kubarera barera egisipiriyensi imeze gute ubundi abana batatu bakwigisha ikintu gishyashya buri munsi nkuko nabo biga buri munsi kuko bakiri batoya hari ibintu byinshi bamenya buri munsi ni nako nawe umenya uburyo ugomba kubatwara kuko uko icyo kintu bakimenya uyu munsi nawe ugendana nabo bo nyine ubuzima bwabo bwo kubana nabo buhora ari bushya ku byo imana igenda ishyiramo imigisha uburyo bwo kubarera nyine bukaba buboneka kandi neza ariko ubundi ntabwo abana nk'abo baba bakenerera ibintu byose icyarimwe ntabwo biba byoroshye kubikora ariko iyo imana igutije ubuzima nta n'aho ukura bicamo bicamo ntabwo wasanze bigushyira muri pozishoni yo gukora cyane kuruta uko wakoraga mbere cyane cyane inshuro inshuro ntabara cyane ariko sinzi murasaba imana ko ubuzima kandi imeze neza sinware ko n'iminsi nk'ibiri yo kuba iri mu bitaro cyangwa bakubwiye ngo guma murugo uruhuke ni igihombo kinini ngera rero kubarira bo ubwabo bakeneye tayimi ihagije cyane wongereho no kubakorera mubibasha ute uzise amahirwe ubungubu gukina filime ku bandi bantu ntago bikiri cyane ntago meruke birakamwamuye iki ntago bakiguhamagara cyane ntago biri cyane ariko niba ari uko wenda bafubonye ko nafunguye yutiyubu cano nyine bakavuga bati noneho ubu ntitujye kumubwira yaba faraha twamuhagararemerara birashoboka ko yatangiye kubona uko bimeze arimo kwikorera rero gukorera kuri youtube ni bimwe mu bintu byiza bimfasha no kubasha kwita ku bana ubu nafunguye n'indi youtube channel ya kabiri yitwa kecap films kugira ngo igi inyureho filime indi inyureho ibiganiro ariko ibyo bintu bibiri nabyo kubigabanya biragoye ariko ni byiza kuri ngewe kubera ko hari umwanya ngena munini wo kuba ndi mu rugo nkagira n'undi munini ngena wo kuba ndi muri ako kazi kubera ko nta muntu nkorera runaka wenda ngo arambwira ati ko watinze kugera ku kazi ko uvuye mu kazi ugiye hehe ibintu nk'ibyo ngo njye kumwicira akazi ariko nzi nimba uyu munsi iki cyumweru ngomba kuba ndi mu rugo ndakora ibishoboka byose uyu munsi niba ngomba gukora ndava mu rugo saa mbiri hari ibyo nabanje gukora cyangwa se nze gutaha saa mbiri hari ibyo ngomba kuza kubakorera mbere y'uko njyana nyine mbasha kugira ukuntu mbigabanya nubwo biba bigoye kuri kurengeyeho kuko nange mba nyine akanya kanjye ubwo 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 ngubwo umuntu yahita yibaza ati mbare abana wari warigeze ubasengera cyane imana yikorera ibyayo cyane imana yikorere ibyayo habe no kurota ngo nzabyara imanga cyangwa umwe abantu baganira ku imana izamufashe ngo nimbyara ngo nzabyara imanga ngo nyine mvuguri wa muntu uvugaga imanga cyane wapi numvuga nini mwita nyine kazaba ari akabebe kamwe nkakabyara ubu niba za ukuntu zo ngera nkabyara kandi imana rero ibigenza kure bikorera icyarimwe none se wari warabyaye umwana mbere umu ubyara batatu icyarimwe biryana kimwe umwe namubyaye ibyo abantu benshi bakunze kwita ngo kubyara neza batatu barambaza ntabwo nagize kujya kujya ku bise ntoya hari ubwo byazaga kubera abana bari benshi mu nda nyine hari ukuntu ngiye kukubwira ibintu byinshi wabwiye ko nta kintu witwaye iyi ni ibiremererwa ikakubwira ibise igihe kitaragera biza gushira nibyo bise bitoya nagize ntabwo byari cyane biza gushira gahunda ya muganga wanjye yageze genda ndabarambaga ndababyara ariko nabo nubwo ntagiye kuri cya gise cy'uko nabyaye umwana umwe nabo hari ikindi cyabo namenye nyine cyo kubyara abana batatu icyarimwe nyuma yaho naje no kurwara ariko ubundi ntabwo si najya kubeshya ngo hari ibise ngo byandiye kuri gusa biratandukanye nyine nabwo nari imbyaye mbazwe kubimenya nabyo ukuntu bigenda nabyo nyine biratandukanye uko ari bibiri igise cya batatu wacyumvise cyane mu kubarera mu kubarera noneho bakira uduhinja tutaruzuza ukwezi cyangwa amezi abiri nararaga ndeba we uyakarira buriya akarira hari umunsi hari umunsi ntigize nari ndwaye kandi navuye kwa muganga numva anameze neza njyamaho iminota mikeya biba ngombwa ko mbasanga nta wundi muntu wari uhari wo kuvuga ngo ashaka kubararira cyangwa ashaka kuba ari kumwe nabo ndagenda mba ndi kumwe nabo turaryama gato hari ukuntu umwana wowe uhitanye gusinzira umwana aba avuga ati byuka we bararira bose wagirango ngo abagucunga cyane ngebe barize bose ndabyuka mbaha amata ndeba pampa mbona nta kibazo ntakibazo ntashizeze ahabwirare ubanabanjye murire mburambura amajwi ndaheka nerura umwe undi mushyirara ku maguru nkajya nkoresha ibyo nshoboye nicaye kuko ntabwo nari imeze neza ku buryo nanahagarara bigeze aho babiri bagaceceka umwe agaceceka bakongera noneho hari ukuntu nabo baba batazi ko wenda ari benshi bari kubimenya muri icyo gihe umwe yarira akabakangura ariko ubu warira utarira ufite gahunda yo kuryama araryama mu kigero yari batoya barariraga bikaba ubwo babona urumuri rwa televiziyo nyine bagatuza tu ndeba televiziyo nabo babona urumuri mu gitondo tukaryama lifu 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 numva ari atari kabisa numva eba ni ishuri rishya cyane ni ishuri rishya ney egisipuriyanse ya hatari ikomeye cyane ahubwo niyo mpamvu ushaka kubazana ngo noneho uko zisengesho biba ari nk'ibihe bisubira inyuma wasenga impano ukayisaba batatu cyangwa bavuga ati basi bagire babiri ahubwo byaterwa n'umubare w'abana na bo banifuza kubyara mu buzima bwanyu ubuyasubira inyuma uwo wifuza reka nsubire inyuma ukuntu gahunda yari imeze n'ubundi bari batatu ariko mu bihe bitandukanye umwe akaza hagacamo nk'imyaka itatu hakongera hagacamo indi itatu gutyo gutyo n'ubundi bari batatu muri gahunda yari batatu rero imana ibuntu iyo myaka itabasha kuyiturindiriza ihita ibaguhera rimwe wahise nawe ubisoza uravuga ati sinzongere nshaka amafaranga yo kubatunga ntabwo nshaka abandi bana ibahe abandi ba mama badafite abana ibaha abo bana bareka abandi babyari pe ibaha abana hari n'abandi bashaka gukurikiza ibahereze pe ariko ngewe niba unyuzwe nge bya nisa ibana rero ngo ikora ibyayo wajya ukabona iramubu abandi bane ariko nakiruka we nta ngamba se wafashe ntazifashe ahaye ngo hari igihe uzifata na zo wenda sinaje kwigisha ntibijyanye no kuboneza urubyaro ariko ubwo buryo wakoresheje bakubwiye ko bwizewe nta buryo buba bwizewe hari ubaho bwitwa hari ubwo bigeze kumbwira ngo bwitwa ngo ikina amaze nibuka izina uri kuri teranya si nka pipi

ejo heza imyaka irindwi imyaka irindwi kandi ujya ubona abakobwa b'imyaka makumyabiri n'ibiri bari kumwe n'abagabo b'imyaka mirongo ine n'umunani mirongo itanu ubwo nk'umuntu wumva uzabone n'umwana wawe mu myaka makumyabiri ubungubu afite imyaka ingahe ubwo bafite imyaka ingahe afite nk'itanu ngombwa ikihe nk'ingahe ntabwo ngewe n'ikibazo bwacyo sinacyumviyujongere akenshi ubuhane i kigali umwana umukobwa w'imyaka makumyabiri n'itatu usanga hantu yasohotse ari kumwe ngwe ya miaka 148 145 bagira bateza bari kuganira tubasohotse ari inshutiye ari papa ya eh, muzokanye

ubwo wowe uzasohokana umwana wari uri umvungu uba afite nk'imyaka ingahe nzakwica ni umwanya wo gutekereza kuba bandi niko byakagenze kuba wapi kubera aribyo mbona ni byo mvuze ku bakobwa b'imyaka makumyabiri usanga afite sekuru umusohokana abwira ukuntu ngo ntakintu azamugezaho amubwire ukuntu ni ngombwa ariko sekuru ngo ubundi ubona uzambaye ingo ubundi wabona uzambaye reiki ngo kugomba rubwiza ukuri ngo ubona ngo ariko mwana we mwana ni ibibazo ariko hari ababihitamo bakajya kubikora nyine bumva babikunze ariko mwana turindire mwana eee warabyeye ubungubu n'uwo wabivuga mwaganira ibintu byinshi ntabwo nabyumvise ukora imibare mwana ubungubu ntiwubanguhe umwana we wa kecapun'ijenerasiyo yange ufite yanjye irindwi ufite imyaka makumyabiri n'itandatu urumva ko ari jenerasiyo yange afite makumyabiri n'irindwi umunsi azaba afite afite irindwi na umunsi azaba afite makumyabiri n'irindwi zaba afite mirongo ine azaba afite mirongo ine n'itandatu uba mirongo ine n'itandatu uhawe aho ngaho umuramateye si byose ndikubwira nyine ngo ubone iyo jenerasiyo yanjye ntanababonanye nakwicara nkakubwira ni wowe kankubwiza ukuntu umwana wawe nzira azagira ikibazo zakwica nakuzanayo iterabwoba nkatugoye nk'urugero uwo mwana waba utuye umunsi nawe n'ijenerasiyo yanjye kubera ko nzagira mirongo ine afite makumyabiri nzagira mirongo ine n'irindwi none se reka nkwereke urugero kankw'urugero no ese se busaye ifite ariko se haariwese w ari kumwe n'umukobwa w'imyaka makumyabi n'bii wari ibyaba birenze rabona batakiri umusoremusemana aracyari mutoye ni umuhunguyareka nkubwire cyakora hari abantu kubera nyine afite tae inanutseimezzik ababakobwa baranapeza ariko reka nkubwire ahubwo ngeye nk'umuhungu ngeye tungane ashobora kuba si sibyo adafite na gahunda yo kuhava mama we akimugurira amavuta n'ibintu byose yego wese utarajya kurese reba ufite abana bangahe bane

rata kecereka nk'ibarizi bakunda kuvuga ko abantu tuba muri shopizi uba usanga tuba muri ibi ariko tumenye ubundi bwenge ku ruhande bw'ibintu bisanzwe buri wowe utekereje igihugu cy'u rwanda rufite nk'uturere tungara ibyo ubuze bwa mbere byari byo nta bundi kuri ngewe ariko ntabwo mu byo ari wowe reka ibyo ni iki ikintu wowe utekereza ko sibyo kimanuka kikanazamuka icyarimwe kimanuka kikanazamuka icyarimwe ni ururimi ruramanuka rukanazamuka gute

gihora cyiza ariko ntabwo tukigeraho tujya tukigeraho ni ikirere ikirere kiraza se ni igikiza cyiza ufite umwunganizi ntibikunanira mwakoze ntibyumuyaga umuyaga ariko utugeraho ukaduhuha kereka kiri kuyimuha na carenje kimunaniye ukamubwira ikintu azajya akora wowe iyo carenje wari uyimuha nawe ubwo kandi kizakimurane nawe uyikore

bari kumira uko utari kugenda ni iy'ikiziga nk'ukuntu uri kubitekereza ni iterambere ku bantu bamwe na bamwe urabona nk'iyo ugiye kuri butike barakubwira ngo ideni n’ejo.

warahiyamunga umbwire ngo heheke ntaryo mbuga icya mbere ni uko rihari ntarengwa ubwo rero naramuteye nk'umujinya agahita abwira nk'ikintu eeeh cyabura se ok ikindi kibazo kiraharerega ni abantu ikindi kibazo buriya sibyo gari ya moshi y'amashanyarazi iri kugenda yirukanka cyane sibyo umwotsi wayo ujya imbere cyangwa ujya inyuma gariya moshi y'amashanyarazi iri kwiruka ku muvuduko wo hejuru ubundi se habaho iy'amashanyarazi n'iyihe y'indi habaho n'iy'amazutu n'ibya kera bagenda bacanamo sinzi ariko bizigezweho n'iz'amashanyarazi ubizigezweho n'iz'amashanyarazi ujya imbere cyangwa inyuma ubujya inyuma ubujya inyuma wowe urabyumva guteka ubundi jemise ntekereza ariko gariya moshi y'amashanyarazi nta mwotsi igira n'ayo nawo eee ok nawo yora iratekerezaga ni ikinyabiziga gikoresha amashanyarazi kandi n'icyo agendamo ni cyo gisatekereza nago kigira umwotsi hanyuma urabona hagati y'igihugu n'ikindi haba hari icyo bita no man's land nyine ubutaka butagira atari mu rwanda atari muri congo amazone netire ku buryo usanga atari muri congo cyangwa mu rwanda ubwo dufashe ku mupaka wo mu rwanda na congo buriya ideni iri kugenda mu kirere igakora agisida igakorashinga ikorwa muri bwa butaka butagira nyirabwo ubwo abantu barokotse bakengurwa mu cyere igihugu mu rwanda cyangwa muri congo kandi baguye muri ubwo butaka butagira nyirabwo basengurwa aho ariho hose kandi barokotse bavuze ko barokotse ntabyo n'ubwirinzi nshya yewe mwari ngo barokotse bakingurwa kandi koko hari abantu binyuze kubaza iki kintu si byo barokotse noneho icya nyuma ni hanyuma naho hanyuma hanyuhe kamubaze kimwe ubu ni ikihera ibibazo byose kwawe bimubajije ni ikihe kintu ariko cyane ushaka ngo ubaze bibi ni ikihe kintu ufite byawe ariko gikoreshwa n'abandi cyane kuruta uko ugikoresha ni icyo ngicyo nyine ni icyo natekerewe gusa bita nyimubona mu maso ntabwo nta kivuga ntabwo yakivuga ni benshi se ntabwo twabasha gukoreshwa n'undi muntu kurusha uko ugikoresha n'abandi bantu ntabwo waba mugana n'ubwo bifuza ntabwo we bwereka ubundi ikibazo cyawe cyari kuba kirekire ntabwo cyari kuba kigufi gutyo ni buryo ni igihe kintu ufite cyawe gikoreshwa n'abantu benshi kurusha uko ugikoresha barahari ndaza kuku uzi ko ura kimubwira kuruhande haba harimo uburyo bwinshi bagikoresha ntabwo ari bwo bwoko bagikoresha uburyo buburyo bubu noneho akantu si ibyo ntabazaga reka njye nkisi noneho ura yiseka nicyo kibazo ubaye ahantu bw'imibwirwa ari cyo watekereza imbwira ni izina none

urabona minisitiri w'ubuzima abashinzwe nyine kumenya ibintu by'ibitaro ibintu byose bijyanye n'ubuvuzi mu gihugu minisitiri w'uburezi abashinzwe nyine bw’abana mu mashuri n'ibiki bigiye bitandukanye buriya minisitiri w'intebe w'abashinzwe iki abashinzwe iki haricyo ntabwo ngende ibu gusubize ko ari intebe ariko reka ntibuke neza ikintu ashinzwe kuko njyewe inshingano ze nazibagiwe na inshingano ze nazibagiwe ni ingufu none yazibagiwe niba hari ruri kumva utari kureka turekera ibyo bibazo birahagije kamerekeye aho twivugire rata kuri filime ufite cyane ebyiri y'ibiganiro yitwa iyo ni kecapu tv shopu iya filime ni kecapu filimzi barakaniye ubu nta yindi filime urimo utariye awusibyeye nyine mbere zari zihari hari filime njya gukinamo imana itwongukira ndayibagiwe harya muri bamenya aho uracyarimo ntago merukayo byagenze guteza nagiye ngiye kubyara urwo rwanya bararushimuta ariko nyuma nza kugaruka nanone biri mu nzira yo kugaruka ariko ubu nyine nibyo nahereyeho nk'ibwira bwa mbere ntabwo ndi muri firime z'abandi bantu cyane rero babonye hari bigenze kuriya baravuga ati hano biragoye nabamenya se mu byaro bamenya mwene wacu bamenya se ko n'ubuntu wajyayo n'ubuntu wabukinira cyane ntabwo umuntu aziti nawe ko wanyirukanye bimeze birintu ntabwo yanyirukanya ni ubundi bwagakwiye kugushyira mu mayepisode menshi kugira ngo aguhembe cyane anagufashe kurera abo bana si ibyo urabuze ngo nabateranyije woranirwa kumuha akazi ari bwo bamenya none warangije bakaba ari bwo umugabanyamo mbebera ubwo ngubwo twasaba abantu kugenda bagashaka izo cano zose bagakora sabusikarayibe bakareba ibiganiro bakareba izo filime ukora ku biganiro bishingiye ku cyo ni ibintu byose bishoboka bishobora kuba mfite umutumirwa nk’uko turi kuganira mbese kuba ndi mbese ariko mbese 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 ako biherukaho kera bari bataratangira no kuvuga ni ibintu nk'ibyo ngibyo na vlok ibintu byose kuwa rakaye keca kuwa rakaye amafaranga ugomba kuyashaka ku ntege hasi no hejuru uwe cano za burazirinze neza se ntabwo bazazitwara ibintu byo gutwarwa maca rero imana imfashe izaba iyindi yinde bayitwaye bwa bw'ahayaga eeee ariko bino biganiro byawe ni fureshi nka abantu barabireba cyane kabisa noneho tu n'utwana nuko nari mazi igihe ntari gushyiraho ibiganiro ariko ubu ni cyo gihe n'ubukongera ndabona hari ikiriho kimaze umunsi umwe nk'uko wahuye n'umugabo wawe asi mwakuranye muri karitsiye se mu rugo mwakuriye mu rugo rumwe ntago ari mu nzu imwe gutya gutya mukuru we wo kwa nyina wabo yashatse mukuru wanjye wo kwa mama wacu rero bajyaga baza kumureba nanjye tukabona niho hantu hambere twabona ni nyuma nkajya kumusura muri geto najyaga amuhamagara ngo nahageze ubure wishyure moto tuwarete se ye yari iri hanze cyangwa irimo imbere ntabwo ndigize bimenye dushe se ntakintu nishyize bimwe nawe wishyure moto nahageze ariko se babakubuga ntatike mpamufite koko niba uyifite ariko ngewe uwo munsi natwe ukeneye ariyo mfite kandi warajyaga burumva ari kenshi bwisubiragamo uwo munsi ngewe namuhamagaye nka mbwira ngo naza nyishyurire moto umunsi nabikoze nkamuhamagaye nka mbwira ngo nyishyurire moto nahageze uwo munsi ntayo nari mfite niwe wayatanze ibindi si mbivuze yaza kuwumenya ibyakurikiyeho ibyakurikiyeho ntabwo wabivugurika none se ubwo uhageze ugasanga nka fone yavuyeho cyangwa ntiyitabye ngo amahanga ntari gusubirayo ngo nkayagabwira papa ngo umuraye igihe kure ndamubuze ntinyikirire nk'uko nabaga iwacu ntago yari azi neza ngo ngiye kureba runaka ariko ngo byari yari kubikora kari ubwo wari ufite nk'imyaka ingahe wari ufite inga na ntaragira na makumyabiri pe wari utaragira na makumyabiri eeeh nari nyiri muri cumi n'ingahe ariko numvaga ntaribi kubera ari we abonye nabonye bazi nawe w'umwana wawe ari we wavuze sitarago zo gusura umuhungu ufite ufite dushe hanze umenya biba bikomeye kuntu yayirema mu nzu uwo mwanya akabigenza nkagutetse ngere katwigisha abahungu nyine ujye bashyira dushe mu nzu ajye ashaka nk'ibase ingana nk'iki kiburu ikibasi kinini kinini agishyira ngo ngaho si ngombwa ngo akigure hari igihe baba baturanye n'abamama baba bafite famiye akenshi ibyo bibasi biba bihari akigure akimutira agishyiraho mu nzu habe hari n'utujerekani tubiri tw'amazi ubundi yakenera koga yakenera kugira aho yakoreshereza aho ngaho uze kugorwa no kuyamena woweya none haba afite dushe mu nzu ureba urumva inkindi ukuntu yavugagayo ngo uzi gusohoka wambaye agasuwime nko mu gipangu kirimo abantu benshi hari n'igihe usanga icyo gipangu nyiracyo ari nk'umukecuru ahora yicaye hanze azi kumucaho ngo se ko bimeze nk'ibintu byakubaye ngo ahora yicaye aho hantu reka ngewe iwacu uri kuri mirongo ine ni imico y'abamama benshi bakuze rero kandi nakuriye ahantu mu gipangu kinini uruhande rumwe rwari iwacu ahandi hari n'abandi kandi ntabwogo abantu bakuru none uretse nibyo n'ubundi narahajyaga no muri iyo myaka hari abantu mbiziho hari umumama ahora yicaye imbere y'umuryango atagereyekereza n'ubukobwa buhinjira bumusuhuza kareba ngo akabuvuma hari umukecuru ngo hariho abakecuru bane bavuga ngo ubu hari igihe waba wabihita ngo ni wowe wari uri hano ejo bundi cyangwa ukamuzanira akakubwira uyu ni wawe wasohotse yambaye igitenge cyane ba mama w'abantu ku buryo sale umuhungu wajyana umukobwa iwabo kwa nyina murese n'ubundi akenshi nk'abo bahungu abayakodesha aho hantu nkeka ko nta kibazo waba ufite ariko hari igihe uba usangariye iwabo baramuhaye inzu ku ruhande noneho akaba yari azi ko wenda mera atari hanze yasohoke agahita bahura kandi ari igihe uhura n'umuntu ukabura ubusubira inyuma ugakomeza aho wajyaga ariko bayakodesha aho hantu ushobora kwishyiramo akantu kuko nyine arahishyura nyatari reka rero ubwo tugende tunagana ku musozo uko inkindi uzamwigisha atazatwita amagweja nawe amagweja kabisa dore wowe wafashe inkindi umuvanga n'umuryango w'abasitiyu ibintu byose urabivangavanga turimo turagana ku musozo rero iyo urebye nka sinema nyarwanda muri iyi minsi ukuntu ihagaze ubona bimeze gute biri gutera imbere biri gusubira inyuma bimeze gute muri rusange harya urumuri ukakureba ahantu ihagaze ntago rero ukakureba ahantu ihagaze byari biraraga ariko iri ahantu heza bitewe nuko umunsi ku wundi hari ikintu ubona ko kiba cyahindutse nimba twarajyaga gukina firime kera twitegeye tukigaburira nimba ni wanaguye ukabyimenyereje ugasubirayo kandi ukabikora gutyo mm -hmm. ariko ubu ngubu ukaba ushobora kuba wajya gukina wenda ukabona n'ayo mafaranga y'itike nubwo utabona baguhembye kuko umushahara ni ikintu kinini bakaguha nayo mafaranga y'itike ikindi ukagira n'amahirwe kuba uri gukina muri firime imwe ebyiri ikaba yagukorera izina ejo rikagutunga aho ngaho uri kurikorera hashobora kuba hatari kuguhereza icyo wifuza ariko ejo wajya ahandi hakabasha kuba wahakuramo ikintu kizima ni uko hari ahantu yavuye kandi hari n'aho iri kugenda rero njyewe nagize amahirwe yo kuba muri ibyo bihe byari bikomeye byayo kuri njyewe aka kanya nkaba none undi no gukora filime nanjye nkaba mbona hari aho biri kugenda bigera rero sinema imeze neza ahubwo twe tuyirimo dushyiremo imbaraga kurushamo kurushaho n'abari kuzamo nyine na bo bongeremo imbaraga ntibaze bumva ko baje kuyora kuko iyo ugiye mu kintu wumva niyo yaba ari ugucuruza imyenda ukagenda wumva ko ejo mu gitondo uzaba wabaye mu bosi wa danje birapfu kuko iyo uhuye n'iminsi itatu yo kudakora utajya gutekereza nabi ariko ibintu byose iyo uje ukavuga uti reka mbanze ngewe n'itange muri ubu buryo nshoboye ibintu bibyara inyungu kandi bikagenda neza none si ku cyo watandukanyije cano ya filime niya niya niy'ibiganiro ubundi mbere byose nabishyiragaho ariko nzagusanga hari abantu bankunda ndi gukora ibiganiro hakaba n'abantu ba ndi gukina filime rero ugasanga niba ndi kubivanga biri gutuma ibiganiro biba bike cyangwa filime iri kuba nkeya rero ugasanga hari abantu bamwe ndimo kwicisha irungu mpitamo kubitandukanya filime zishyura ukwazo n'ibiganiro ukwabyo aho ni fuleshi cyane reka dusoze rero ni iki wabwira abantu bari badukurikiranye abantu mwarimu uri kutureba mwakoze kutureba ikindi ndasaba abantu n'ubundi kunshyigikira bakareba kuri izo yutube cano zombi bagakoraho na sabusikarayibe bagatanga na komenti nyine bakambwira ibyo nongeramo ibyo nkosora ku byo nkora nk'abantu ntabwo tubura amakosa mu byo tuvuga n'ibyo tureba n'iki kiganiro ushobora kuba wacyumvishijemo utuntu wenda twakunejeje wihangane ndabasaba rero kunshyigikira ikindi abantu mu nda nanjye ndabakunda cyane imana igi umugisha umugezi ararayita arakunsi cyane rero kecacup ubwo ducuwe se live ni akagaruka mukomeze kurebe ibiganiro byacu mudukurikirane no kuri sosho mediya zacu phil peter ndetse na babo mugenzi wange twari turi kumwe dushimire cyane na Jay wari uri kuri kamera nawe ubutaha ducuwe se